Mwaramutse neza. Tugiye kuvuga kuri kamere mana. Peter Clever Rurangwa, tuganira kuri filozofi, cyane cyane filozofiya ya Spinoza, itwereka yuko ibintu byose biva ku Mana, ibintu byose biri ku Mana, ibintu byose byerekeza ku Mana. Kandi iyo byerekezayo, ntabwo biba byerekeza ku Mana iri hanze yabyo, ariko ahubwo biba byerekeza kandi biri ku Mana ibigize, kuko Imana ni kamere. Good. Ariko nyamara twari turyohewe n'iki kiganiro, kuko cyatumye twibaza icyo murimo kubona kuri thumbnail. Ya kuri thumbnail cyatumye dutekereza ku uba persona. Ushaka nk'umuntu w'umukristo usanzwe, ushaka kumubona ari mu rutoki ahinga, wamubaza Imana nite, Imana ni abapersona batatu. Se wowe nk'umuhinzi mworozi uri umupersona? Ati oya, Imana ni abapersona batatu: ni Data, ni Mwana, ni Roho Mutagatifu. Good. N'abarokore ni nk'uko nguko baba babivuga. Spinoza we rero ntabwo yigeze avuga yuko Imana ari umupersona by'ubwabyo, nta nubwo yigeze avuga ati Imana ni umupersona umwe, nk'uko Abayisilamu bavuga ngo Imana ni umupersona umwe, cyangwa Abayahudi. Oya, nubwo Spinoza yari Umuyahudi, ahubwo yavuga ko Imana atari umupersona, kuko umupersona ni projection uba ukoze y'icyo uri cyo, ukagishyira hanze yawe, ukavuga ati Imana imeze nkanjye, Imana ishobora kuba subject, Imana ishobora kurakara, Imana ishobora kwishima, Imana ishobora guhemba no guhana. Spinoza rero we yerekanaga yuko Imana idashobora kwishima, Imana idashobora kubabara, Imana idashobora kugira imigambi, Imana idashobora kugira ikintu ikenera, bitewe n'uko Imana iri mu mwuzuro, Imana yuzuye, ni perfect. Ibyo bintu ni ibintu byiza cyane, kandi abenshi baba babizi, ariko nyine ibyo twigishwa mu ntoza tujya gukora mu ntoki no mu matungo, tugomba kumenya yuko Imana ari umupersona, ariko twebwe tutari we. Ariko mu by'ukuri Imana niba ari umupersona, natwe turi bo. Ntabwo abapersona ari buriya batatu gusa, ahubwo Imana yabaye umupersona cyangwa iba batatu bitewe n'uko twe turi abapersona. Nitwe turi abapersona mbere na mbere, persons, we are persons, turi abapersona. Ariko Imana ntabwo rwose ari umupersona, Imana ntabwo ari umupersona. Ya tukunda bano bantu baba batanze ibiganiro, turanabubaha mu nzego zabo, turanabazi, ariko ntabwo byatubuza gukomeza kuvuga Imana uko dusanzwe tuyivuga. Imana ni kamere, kandi hanze yayo nta kintu gihari. Niba hanze y'Imana nta kintu gihari rero, kubaho dutekereza ko izaduhemba ntabwo ari byo, ahubwo twagombye gushaka morality yacu, kuyubakira ahandi hantu, kubakira ineza yacu ahandi hantu, no kubona inabi mu bandi, icyo twabona nk'inabi kiduhemukira, ntitukirebe ngo duhite tucyitiranya na Satani, tube aba extrémiste. Nuko rero dukomeze twige kandi twigane, tubane neza. Nari nateguye ko kimara iminota 6, ariko ntabwo ariyo kimaze. Kimaze iminota, ikiganiro cyacu kimaze iminota hafi 4. Nuko rero mugire umunsi mwiza, ariko ntuzavuge ngo Imana ni umupersona, ngo wowe ntabwo uri umupersona. Umupersona bituruka kuri rya jambo persona cyangwa person. Urumva nko mu Kigereki cya kera aho usanga bigaruka kuri masque. Masque abantu bambaraga bakina théâtre yitwa persona, noneho bigatuma bafata rôle, bakina rôle zisanzwe zibabaje cyangwa ziteye ubwoba, cyangwa bakitwara ukundi kuntu bambaye izo masque. Imana rero nayo niba ifashe masque nk'iy'umuntu, niyo mpamvu bayita persona. Déjà wowe usanzwe uri persona. Rero turebe Imana muri kamere yayo tutiriwe twigora cyane. Murakoze.